temps j'étais à la chasse, à la recherche de moi-même. Je courais vers moi, je m'approchais, mais je m'attrapais jamais. Désespéré, ne sachant quoi faire, j'ai reçu une lettre d'amour qui disait: même quand le vent violent viendra, je serai tout près de toi. Quand les montagnes seront ébranlées, je serai là, je serai là. Quand les petits ruisseaux seront desséchés, je serai tout près de toi. Pour assurer ton bonheur pour toujours, je serai là. Quand j'étais à la chasse, à la recherche de moi-même, je courais vers moi, je m'approchais, mais je m'attrapais jamais. Niliabiti ku banyarwanda jewe niba nemera gutanga inka yanjye attention nuko aba bantu babiri bakonstitute wa garanti ya government kwa liability nifata amafaranga nkajya kuyishurira umwana ku ishuri ukanga kuyakira bagomba guhita bakuzirika kubera ko is liability. That's how money works. Cyone cyambere niyo mpamvu buriya uzajifata inoti ugafata inoti iri ku Rwanda ugomba kwifata neza cyane kubera ko ni engagement y'igihugu paraporo ya buri munyarwanda wese. Ubwo nizere ko mutazinga inoti ko mu zikire muri ahantu badasobanutse. Ni nko gufata flag y'igihugu ukayizinga. Faranga nayo urakoze president ataza kuyatwara kubera ko ndaza kuhagaruka naho burya abantu batwara amafaranga atarayabo. So that is one example. Amafaranga rero narimo babwe amafaranga agira agaciro iyo adufashije kugira gute kugura ibintu. Impamvu amafaranga nababwiye impamvu amafaranga atugirira akamaro nuko niba nshaka kuva iwanje mu rugo mfite inama yihutirwa kandi ndashobora kwicaraho ngo ngurukane hamagara umumotari cyangwa se umutaximan akaza akampa izo services ze nanjye nkamuha amafaranga. Wabyumvise? Impamvu amafaranga agira agaciro nuko nishaka kunywa amazi ntabwo ndi bufate inoti ngo nyinywe, ariko ndashaka ufite amazi kugira ngo ayampe nanjye muha amafaranga noneho mbe naguze iyi good. Mwabyumvise? So amafaranga akora iyo tuyakoresheje kugira gute kugura satisfying needs zacu in terms of good and the services. Amafaranga niyo twishura kwa muganga, niyo twishura ku mashuri, niyo twishura kuri telefone, niyo twishura mu mashuri, niyo tujyana mu isoko. Ibyo zose bidahari amafaranga tuhita tuyajugunya. Ngira ngo murakurikira murot social kubera ko nta abana bikiye ntago mukurikira amaradio. So niba mwarumvise what happened muri Zimbabwe ashize igihe ashize nk'umwaka, system yabo ya production yarapfuye ariko amafaranga yo ntiyapfa. Amafaranga yarahari buriya niba hari ikintu udashobora kuburana amafaranga. Kugeze nko muri Benin dufite room ishobora kubi hagatatu yuzuye minoti zitaragera no hanze. So we can't have a problem of money. That's just the papers. We have a lot. Zazindi zitarahura n'umuyaga wo hasi. Ngeretse kuva mu kibuga ugera kuri airport. So iyo production idahari icupa rimwe ry'amazi rihita rigura miliyoni. Murabyumva? Dari kugura miliyoni igatangira nge nabaye muri Kongo yo kwa Mobutu ari nkiri umwana, ariko wajya kugura ikaramu ukatwara nk'ibihumbi 100 ukandika yashira wajya kugura ibyo gatwara nka miliyoni 10. So no kuvuga when the production is not there niho ufeelinga ko amafaranga is just the papers. Ari naho ngira bayaguka yangu kavuga ntacyo amaze. How to have money? I know nubwo mwa title yari how money works.
But before working, you need first to produce money. Icyambere, you need to work. Ntabwo umuntu ashobora kubona amafaranga adakora. Don't tell me ngo akazi karabuze. Kenshi akazi ntabwo kabuze mu mitwe. Kubera ko mu mitwe yacu ukuntu hari set no kuvuga ni jeroneur. Narangije ishuri so hari abagomba kumpa akazi. Ibyo bigenze gutyo nyine bigera ukakavuga. Iyo baje jeroneur ari benshi n'aba providers b'akazi ari bamwe ntabwo bikunda. So but gukora reka maze mfate muri mwebwe abakora. I'm not so sure yuko mukora serious. Ntabwo mukora neza. Ntabwo mukora neza akazi kanyu no gutonda nyine niba barakubwiye ngo uzajya wicara hanyuma dukorere twubamo. Nta muntu umujene nkamwe bose wakora muri ubwo buryo ngo azagira icyo yigezaho. Burya kenshi dukoze kuvuga ngo duteze imbere igihugu. Burya igihugu gitera imbere wihereyeho. Ntabwo wateza igihugu imbere nawe uri aho ngaho utazi ibyo ni theory gusa. But ukora cyane ugeneratinga amafaranga uko producing good services urimo urateza igihugu imbere kubera ko bya bindi producing abandi barabikenera urimo usubiza ibibazo by'abandi bantu ubutanga imisoro. But you people, you are just lazy people, young people today. Muri Central Bank abajene ubushize baravuze ngo abajene sinzi ukuntu banditse niba ngo ari millennials millennium niba ari biki. I was there in the meeting, but mwewe abasaza muratudindiza tuba dufite speed tuba dushaka gukora ariko mukatuza ntabwo bivuye. Ahandi wumva nyine mbona n'abandi babashije nawe no you people nafashije nawe I don't agree with you. Ubundi siyo speed mufite speed mujyaye umuntu utazi yagira speed hanyuma nawe mukareba speed. Nareba muri iyo minsi nari nahuye na bamwe muri bo imodoka bari bafite iyo ukazi yashizemo essence ihagaze mu muhanda polisi iraza hanyuma ngo ni ba millennial niba ari millennial wateza. So mwebwe umuntu utashobora no kumenya ngo ndimo ndajya ukazi nkeneye essence tukureke ngo ufite speed. Speed going where? You first need to know where are you going. Urashaka iki? Ngumba baje ngo mushaka iki? Yenda kubera ko ikiganiro ari mani murambwira ngo we need money. But uzo n'ibyifuzo by'umubiri. You can't need money, you need to work for money. Ngubu bahamagaye mwese nka saa sita za nijoro nasanga mwasinzire muri mu mugono. Abantu baryama saa mbere ya saa sita hari babona amafaranga ni just twatundi mu muntu kwezi kurangiye salary. Hanyuma ukuvuga ko imbaraga zanyu mufite zo kugenerating amafaranga buri mwaka ikugenda urangira murimo muragenda muzitakaza just salary. Mukagera ahantu utabishobora no kwicara rubaga impande n'iki. But you people nta muntu umujene waryama imbere ya saa sita rwose. Nanjye utari umujene I'm 56 sinshobora kuryama imbere ya saa sita nshaki. I have to work. Mfite mbanarangije akazi kanjye ka Central Bank mfite ibitabo ngomba kwandika byanjye uko nandika igitabo nka publishinga niko isi menya hari umuntu wanditse igitabo muramuzi. Bahari abantu ariko ngo nanjye ngo bashoboye kuntumira muri conference bagutumira se bakuziye based on what? Nta mbabazi ziba muri competition kwizi mbabazi from where? You just deliver. People need you because you have done ABCD. Nuwagira ngo aragucometse neza ngo araguconnect. Can you connect me? Baraguconnecta rimwe gusa ubwa kabiri ahubwo bakavugana ntimuzongere kwakira umuntu nkuri. Talking about generating money. You burya icyo nabonye igitanda ntabwo generating. Igitanda n'amashuka n'iki. It's the opposite of money. You choose to be in your gitanda in the beds and whatever, you are highly correlated with poverty. Abantu baba mu bitanda bakaryama ntibakuri. Kundi byagenda bagomba kubura amafaranga. Kubera ko nibagiye kubabwira amafaranga ntabwo aturuka mu bitanda, ntabwo aturuka mu ndege, aturuka mu kazi. Gukora ntabwo bisaba ko muhera ku ndege.
mbere yo gutangira gukora indege ugomba gutangira gukubura imihanda. Ego barambwira ngo bari young, smart. You can't be smart without money. Smart of what? Smart? Seriously. You need just confusion of you will be smart. Smart. Sibyo? Wambaye ishati nziza, nkarineti, udu umukobwa mwiza, without money. So what wiser from where? So you first need to work for money. Akazi kose ukagashaka. Niba nta kazi ufite hera kukubonye. Ariko keza nyine katari mu yuzahani. Ugahereho ukore ubone mu igihumbi, cyo gihumbi second handa amafaranga ni muri investment. Hari aba za ministries zijya z'abaririnzi bakunze gukora fundraising. Ariko benshi baragenda bivaho. Ubwo noneho barantumiye ngoje ko wabizi kose ngo n'ubwiriza ngo abantu baratanga amafaranga. Said okay. Fine. And I went there yakubwiriza. Ndabwiriza hanyuma ndabaza bese muri bangahe muri ikorale bati turi 200. Mwese murabasheni turabasheni. Okay. Murashaka kugura ibyuma bya miliyoni zingana miliyoni 6. Sindi buku mubare wambwiye. Ese plane muyigiranye igihe kingana gute ngo abantu baje baturirimbiye ibintu birakomeye ngira ngo abantu ari ready gutanga amafaranga yabo ngo basupporting the choir. Okay. So murumubare ndababwira ngo buri mujeni yaza kuba yarabitse amafaranga 500 for 1 year. Mwari kuba mwaguze ibintu. And I told the people, don't give them money. It's not much of fundraising. For me, very fundraising, it's killing our generation. Forget about it. Ibizuma uzabone bipfa baririmba gutyo n'ubundi ntacyo bari bamaze. Niyo abantu 200 badashobora gukora plan for 2 years. Ngo buri wese azajya bika amafaranga igihumbi. Bazageraho bagura ibizuma bigezweho. Hanyuma bakumva ko twebwe turara dukora, hanyuma bakaduhamagara just one evening. Hanyuma tukayabaha bakago. Seriously. Abari ba partners bacu. Ntabari ba partners bacu muri business. Yebemeye ko nizajya nshaka gukoresha igiterane muri Serena bakishura. Bo bakaza bakaririmba ariko recette zivuyemo nka zitwara bo nk'abahemba. I can give them money. Kwa business. Uwo munsi sinzi ko harayo babonye bose. Agongeye kumpamagara. Naranababwiye bose mubwire n'abagenzi banyu abazampamagara. Iyo mutubwira muti dukeneye miliyoni 6 ariko dufite 5 twarakoze turagerageza dukeneye just abantu batwungane. But muratubwira ngo yizuma ngo biragura miliyoni 10 ngo niyo dushaka. Umushaka. Ntabwo bishoboka. Mu gutekereza mu mutwe no gukora plan yo gukora investment. Abantu barambwira bati investment ize wakora investment ufite yahi. Ubu namwe nicyo muri ntiyagira uza kumbaza icyo kibazo. Ayo mufite arahagije reka ndayabereka. Ngubu iyo mbarebe muri mwebwe hari abantu bafite telefone ebyiri hano. Imwe ya Tigo, indi ya MTN, telefone ebyiri ukagira isaha. Ugore rero n'amasaha 3 ufite kuri buri telefone hari isaha. Saving ntabwo ushobora gukora. Saving is first managing your expenditure. Utazi ku managinga uburyo ukoresha amafaranga ntabwo ushobora gusavinga. Kubera ko needs dufite ni nyinshi cyane ntushobora kusatisfy n'amafaranga ufite. So this means ugomba kubanza kumenya how you manage your expenditures. Ufite telefone imwe irahagije yenda ku bakobwa bo nabemerera ko bambara n'isaha. It's part of your whatever. Ariko umuhungu rwose nkaho bambaye amasaha ga. Consider you. Ntugira ngo ndayambaye have money.
so nta kibazo nawe urakomprene nta mafaranga mfite hanyuma ufite telefone ufite isaha wafashe iyo saha ukayigurisha amafaranga uvanye mukayishyira muri account yawe ya saving. Nushaka kureba isaha telefone uzarebere kuri telefone kandi ubwo ufite na computer yenda no muri office. Na amasaha atatu just atafite cyamazi. That's just one example. Abakobwa bacu bari ahanga nk'ubu dusohotse tugahura n'abari bagurisha imyenda ari bagenda kugurisha twende. Ubu abakobwa bose bahita bagura. Kandi nta gahunda yabyo mwari mufite. Muwe mwaka kintu cyeza. Ugomba kuba driven by consumption. Consumption niyo ugomba kuyimanaging. Niba uvuze ngo mu mwaka nzagura umwenda umwe. Nugira amahirwe bakagira ukohereza uri muri Amerika bakakohereza uwa kabiri ugurishe. No, I'm very serious. Amafaranga uyafate uyashire muri saving account. Erega gutunga ntabwo ari ubukire. Gutunga is a choice. Ntawa kwanga kufata amafaranga akayakoresha ntawe byananira. But gutunga it's a choice. Ugomba kuba ari objective yawe kandi ukayikorera ntabwo wayigera utayikorera. Niba abandi bambaye imyenda oherejwe ivuye hehe nawe bakaba bazi ko bagukohereje ejo nibakoze se wamwenda hushize ko tutarabona wambara narawugurishije amafaranga ari muri saving account yawe. Bihorere baguseke wowe urimo rubaka capacity yawe yuko no mu myaka 5 ushobora kwigurira uwo mwenda bo ntawo bafite. Saving is about thinking about the future. That's a problem. Usanga abajene je mudatekereza future yawe. Ihurira mu rusengero karirimba tukasirimba tukarangiza kindi cyumweru nuko kweze kukarangira umwaka tukumva mbese ubuzima ntabwo butaninga gutyo. So ugomba kuvuga ngo possibility mfite uyu munsi ntacyo nayivanaho kugira ngo shobore kugira gute kuzagira the same possibility in the 5 years. Nze kubwira abakobwa bakunda kugira gute bya bindi nagabunya ubona nk'uko wambaye ntabwo hari sakame ubona sakame yabirasa n'ishati wambaye. They are very smart. Mu kinyarwanda ngo yajyanishije nicyo nashaka. So but nukuvuga niho wajyanishije uyu munsi ugomba kuba sure yuko nejo uzaba ufite capacity yo kujyanisha. Otherwise nujyanisha uyu munsi ejo utazagira you better not kujyanisha. So nukuvuga twatundi ubonye atari ko hangaha turajyanisha. Yes fine ushobora no kujyanisha ariko bitari muri iyo value. No, ibyo biragufasha yuko in next 5 years uzaba ugifite iyo same capacity. Nahatari ibyo wabanye ne uri umuntu udasobanura. So you need to work hard. You need to manage your expenditure. Ndio kasi awagiye n'amaguru. So Mungu niba aho tuye ugera ku kazi ari ukufashe moto nangahe ngiye ntabwo ndagendera kuri moto ndumva nta nari ndagendera kuri moto nayiwe rwose nagenza n'amaguru ho rwose I'm a good champion. Ariko moto kwicaraho I don't remember. Ngewe aho kugenda na moto na risk ifite yewe nzuka kare shobora ndafite ubwo ndavuga ndafite imodoka niyo ngomba kuzuka saa 11 kugira ngo mfate bus ngeze ku kazi ariko saving amafaranga 200 every day. I will do that. Absolutely. You can understand how you are very rich. You have money but you are just munakavuyo muba mugusa. Ubuze fata umubare mwamwe mwarize ngira ngo mwarize kwese yani. So ufate ukore umubare urebe kuva iwanyu mu rugo ugera mu mujyi ufata moto yanga ya 500 700 n'ibihumbi 3,500 buri
buri cyumweru. Yes, buri cyumweru ni 5 days. Hey. That is a week. Yes. Times 4. Ukwezi. Times 12. Abanze mibare karikire mandare ni bande. Ubu wasanga hari ufite telefone akagenda na calculatrice. Muri telefone for your information harimo na calculator. Hari uwadukorera umubare vuba vuba na 328. Kandi ubu wasanga yangaya arenze umushahara wawe buri kwezi. Yibona abana nk'aba ngaba mubaye serious mu myaka 5. Dushobora kuba dufite companies nk'eshatu zidominating muri East Africa. So ndebera ubwo ni umuntu ufata ntuze, yes, ufata imodoka ukoresha magana 7, sibyo? So niba ari magana 7, suppose mfate toujours de dodo example, kuva iwanyu ufashe bus ugiye n'amaguru jaswira ugere kuri bus ahiri wa bisi wishura amafaranga ngayo gira ugere ku kazi magana 240. So aho kuba magana 7 muvanemo magana 240 nangahe magana 460 saving by day times 2. Ubwo yabari angahe 0 2 10. That's by day times imisi magana 360 kubera ko no kucyumweru buriya is the same. Angahe pardon 331. Just kuri transport gusa asevinze 300 ku mwaka. Wiki I'm showing you. Now what I'm doing is very serious. I'm showing you how wabampa ngo mbagira abakozi banjye mwese mbahe basi zagiye batwara cyangwa mba forcing, hanyuma nyuma y'imyaka 5 bakorere saving buri wese imyaka 5 nirangira mbahe saving zanyu bugere mugenda na saving zanyu muri very rich person. Fata rero ubwo if I apply the same kuri telephone nasanze abahungu baje n'udafite akazi abafite internet yabaze se izi internet mwazivanye mufite buri gihe ati buriya iyo duhaye nk'amafaranga ukatutuma ahantu barambwira nasigaje 500 bakaya 500 ntabwo nawe ari yaranje akagira make yasigaza akavuga ati izo zose dade ntabwo ari ufate 500 agahita yakira muri telefone. I told them you are useless people. Ayo 500 uyafashe nkagufasha gufungura account noneho ukazari yantu nkayakujyanira mu mujyi nkagukira kuri account umwaka waje kurangira ufite amafaranga menshi. Uyo n'ubu mwese ntawe udafite internet zanyu muri muzikoresha ni WhatsApp yo mari aha barabizi ngo hehehe nizo mwiba muzi bidafite bitafite icyo bimaze ngo twagiye bakabimna za terme zigezweho bafite za terme zigezweho. So terme zigezweho nta mafaranga zibyara just root for poverty. Ufashe iyo internet yawe ukayigabanya mu kabiri. Ese ubundi ugomba kuba ufite internet buri munsi for what? None ubundi nindi gushaka
bakundi bagushaka ngo bakugire gutese uve mu yuhe mutungo si ibintu seriously haraho nibaza kuzubundi nta sinzi ko na internet mwari muzikeneye byase mushiremo yerite umuntu ugukeneye kubone ukeneye umuhamagare family whatever ibintu byihutirwa na business naho kuvuga ngo uri kuri internet ngo bavuze gutya so niba bavuze ngo ni internet navuze ntabwo uvuze unity ubwo nituva hangaha uraza gusanga abantu bagutelefone missed call utangira uhamagara wanabanye missed call yawe so urumva yewe ntagira umuntu uzibesha ngo mpamagare ntamuzi iyo mpamagaye ntakuzi ngasanga ntiwambonye ngomba kubanza kureba so ni mpamagara uyu muntu ni muhamagara kuvuga ngo allo deje ngo amafaranga arabavuye mu mufuka wanyagire muri MTN account. I'm not there for MTN. I'm not working for MTN. So wowe niba ushaka wambuze wongere ushakisha unohereza SMS umbwira uti ni runaka nagushaka ganda umbwira igihe nongera kuguhamagarira ubwo ndaza gukora umubare ndebe uwo muntu ndaboro ni ndetse ndamuzi hari so niba nkeneye kuba in contact with him ndareba either musubiza by SMS cyangwa se by phone ndebe kitampenda nabura mufite mwamba unity so ufite mwamba unity unkiretse mwe nimba muyatoragura hanze niba muyatora muzatubwira aho muyavana naho niba muyagura nkuko natwe tuyagura mwabuzumvise ndabona mutari convinced just you are confused the people mayilite yanyu na yavuye mu mitsi yanyu ofeti ni mpamvu ntabwo yavuye mu mitsi yanyu yavuye mu mafaranga abandi baba babahaye ngira ngo niyo mpamvu mutatugirira imbabazi munayo tubahaye muyakoreshe neza beze bazaduhandire but attention uwo yaguha ejo ashobora kuba atagifite capacity yo kuyagura ubwo nafashe internet nafashe just transport biriya biragusaba kuzuka hakiri kare just 1 hour mbere y'igihe usanzwe ubyukira kugira ngo uje gufata bus udakererwa ku kazi aho kuryamira uzuke amasaha yagushiranye none ufate moto ubwo icyo wungutse by spending this money ni asaha wamaze mu gitanda uryamiriye uraho gusa. That's just one example. So the money murayafite, you don't even need kuyashakisha. Nimubanze mujere neza yo mufite. Ayo mufite rero ngiye kurangiza nk'abantu 10. Abantu 10 already muba muri miliyoni 3 n'ibihumbi 301 mu service mu mwaka. Bayo biskwangana. Muri mwe hari wari watunga miliyoni 3. Kuri account ye as a saving ibindi byose yarabirangije kubikora. Wasanga nta numwe. So look the money, the source of money. Mwarangiza ziriya miliyoni 3 mukazishyira muri saving account. Saving account uyu munsi irabungukira around 8%. Ariko noneho ubu haje government securities 12% buri mwaka. Mwazumvise 12% za niba ari miliyoni 3 bagomba kubaha let me say 10% ya miliyoni 3 bira n'ibihumbi 300. So niba bagomba kubaha ibihumbi 300 mu mwaka buri 6 months kuri konti yanyu musanga 50% yayo arimo. Indi 6 months arimo. So ni mubikora gutyo ubwo nta bantu 10 nafashe just by reducing amasaha yo kuryama mu gitanda. That's the strategy nabaha. Mubise nta kindi nabasabye cyo gukora, ntabwo nabasabye rwose ngo mwihambire imikandara mureke kurya no kuvuga ngo niba waryama wabuzuka saa 10 uzuka saa 11 isaha imwe gusa ya saving yo mu gitanda ibahaya amafaranga ngana kuri. So niba mubikoze kuri transport mukabizana kuri telefone mukabikira muri how you manage your internet n'iki mushobora gusanga muri abantu 10 mwishize hamwe
imyaka 5 ishobora kurangira mufite company ikomeye muri uyu mujyi. Mwabyumvise? So nta kazi kabuze rero, akazi karabuze urumva uragenda ukadepoza ngo adeje bamaze guha ngo abandi ngo akazi just devils talking mu bantu weya. Ubundi se no kukabaha umuntu abonye wo yagaha uzakoresha ari amafaranga akagira icyo amugezaho yakamuha n'ubundi ntagahe umuntu uzaje uryama akabyuka saa moya agafata moto hanyuma akagira internet ngo nicyo kikwereka ko yabonye akazi ngo mituyu ngo nguhe mituyu akayikohereza wa MTN se utanga mituyu uri MTN. Saving igomba kuza result ya plan wakoze. Uvuga uti ndashaka kuba mfite nka miliyoni 10 mu myaka 2. Iyo plan iri clear ihinduka imbaraga zituma ukora ya saving. To answer to your question, ese wowe uravuga uti niba nta ya savings nyine tugahura nyuma nkabwira ko ntayo ufite bwo ntabwo beshe urumurokore mwiza fine. It's not a problem of urokore here. Niba njewe nigomwe nkagenda nkabuzuka saa 10 niba kuzuka saa 12 ngasavinga amafaranga yanjye hanyuma ubundi gusavinga ntabwo ugomba kuyashyira niwawe mu rugo yajyane muri account aha uyabike n'uyabika mu rugo n'ubundi kubera ko bezo zacyo ari nyinshi cyane ugereranije n'ubushobozi n'ubundi uzakenera kuyakoresha ariko yavanaho genda ya saving muri konti. Icyo ni icyambere. Ariko no mu gihe utarajyana muri konti ntabwo uri Croix Rouge, ntabwo uri rero rwose umuntu guhura nawe akambira ngo ndimuha amafaranga nyafite ntateganije ko yamuha ntabwo nyamuha rwose n'umwuka wera arabinemereye. Nta mwuka wera uvuga ngo hari naho ba Paulo wageraga umwuka wera akababuza no kuvuga ubutumwa siyazo ukubuza gutanga. Ntabwo rwose ikibazo cye kiri very interesting. Ni ukuvuga tugomba kwirinda gukora ibintu tutateganije. Ntabwo byose twabiteganya, ntabwo turi Imana. Ushobora guhura n'umuntu n'ubundi ubona nta kundi wabigenza ugomba kumufasha. Icyo gihe niyo utayafite ushobora no kushaka n'uyakuguriza. Ariko ntabwo bivuga ko hari icyo twita opportunity cost. Opportunity cost ni opportunity cost yo kuba nigo mu isaha yanjye yo kuryama narimenyereye hanyuma umuntu uri aho ngaho no forget. Ntabwo bishoboka. Wabyumvise? Nuko mugomba kuba abantu bafite intego. Abantu batagira intego nibo bagwa muri uwo mutego. Nubundi nyine izo uhuye nazo zose uhuye n'agakanzu keza utari wateganije urakagura, wahura n'aka telefone zirahenze, wahura yenda n'umuntu ngo twicare hano tuganire, ubwo abagabo nibo bakunda kubikora, hanyuma ngo dusangira icyayi. That icyayi is about money. So ubwo ndimo ndasubiza ntabwo ugomba gukora ibintu utateganije nkeretse yari ngombwa. Yari ngombwa aho nyine kuko nabivuze. Wabyumvise muko muri konti yawe gahoro yenda hagati yo mu rugo no muri banki ugiye kuyasavinga wahura n'umuntu ati ndayakeneye ubwira uti rwose ejo nari mu modoka na madamu noneho duhagarara ahantu turimo twohereza umuntu ufite ubukwe intwererano kuri mobile money. Noneho haza umugore ufite akana gato babandi bagenda basabiriza ngo ariko ngo ngurira umwana umugati kandi amafaranga nari nyafite ntabwo namubeje, ntabwo namubwira ngo simfite amafaranga, ntabwo nakora icyaha. Nawe rwose amafaranga ndayafite, nawe yatari rwose amafaranga yo kuguha ntayo nateganije. Noneho madamu we ahita afata yari afite arayamuha. How can you do this? Ubuse uyu yes. Ngeretse nyine ukoze investment yizo ngizo. Kandi wabona ari umuntu ariko hari umuntu ubona atiriwe na gusa ugahagarara wenyine ukamuha. We need to be led by the Holy Spirit. Holy Spirit ntabwo ari icyuka.
umwuka wera utaza mu buzima bwacu bwa buri munsi bwo kumenya ngo ndamuho isimuha ahandahagarara hasi ntahagarara ibi ndabivuga imbivuga ubu ntabwo ari umwuka wera ni ubukiri umwana wo mu Bukristo. I'm trying to answer very interesting. Ubona abandi barayifite the same question. Nuko mugomba ugomba kufite objective. Kandi twebwe rero nge ikamabwire twe dufite advantage nk'abakristo. Iyo dufite gahunda nk'izo tugakora Imana duhumugisha. Usanga na objective bihaye ushobora no kuzirenga rwose ukagera kuri miliyoni 10 wateganyaga nk'eshanu gusa. Kubera iki? Muri byose ugomba kubutanga icyacumi. Nabyumvise. Ubu ndimo ndasubiza n'ikibazo ndahita ngusubirizaho n'ikibazo. One of the secret ngiye kuva nkiri umunyeshuri no muri secondary kugeza uyu munsi, that is the priority of a priority. Nubwo nabaze ngo pastor wacu ari amafaranga nakazi nzayamuha agenda yarye hanyuma zahanwe n'Imana izamuharira. Ntabwo nshinzwe kumanaginga aba pastor bari bizacuma. Ngewe cyo nshinzwe no gutanga icyacumi. Mwabyumvise? Iyo ni principle iri extremely important. Ntabwo twavuga ngo twabaye abakristo ngo hanyuma key principles tuzinyire ku ruhande. Gutanga icyacumi burerega dufite n'amasezerano Imana yaratubwiye ngo gutanga icyacumi zabaho umugisha. Ndabona mutabyemera. Mwabyemera mutabyemera ntabwo bihindura icyo Imana yavuze. So that's your choice. I'm just giving you what the experience here. One of my experience ni priority. N'abana banye ndagerageza ndabigisha kugera amafaranga ariho habwira one way of saving. It's not only in putting in treasury bond in a bank, it's also gutanga icyacumi nk'uko Imana itubwira. Kubera ko Imana irambwira ngo nutanga icyacumi nzaguha umugisha uburaho ukwiza. Mwabzumvire mumubwirire niba atawumvise. Ni muri Maraki. Hano ngo nzaguha umugisha ubure aho ukwiza. Nigeze kubaza Imana ariko Imana uwa umugisha ngaho aho ukwiza koko. If you give me money I will buy ntungura indege ngura amamodoka nubaka amazu. Ariko naje gusanga umugisha uturuka ku Mana icyambere uguhana security n'amahoro. You kumva kabisa you are blessed person. Cyo ndi kintu cyambere. Ikintu cya kabiri no gutanga. For me I have a very clear principle. Umuntu ushaka amafaranga agomba kubiba amafaranga. Ntabwo washaka amafaranga ngo bibe amandazi ngo bize gukunda. Usarura ibyo wabize. That's the principle. Iyo umukristo hari za principles zimwe tugomba kubahiriza. Ubu ntubiye gutyo kuva rwose mfite nshobora kuba mfite n'abantu barenga 100 nishuri amashuri abani no kubamenya ntabazi physically. I don't even need to know them. I have my money. I try to manage. Ukabufite ukavuga uti for example ndashaka kuzishura nk'abana 10 mu myaka iri imbere. Ya saving nababwiye I have my account yawo. I put money, small money. Because muzi mpamvu se ntagomba nkunda abo bana cyane kuruja ni sign yuko nikunda kandi nzi gucyo nkora. Because the Bible says usarura icyo wagizote. I need money. Iyo mpamvu mbiba amafaranga. Do you understand? Ntabwo murabyumva neza. Ushobora no gufungura account ukazajishamo igiceri. Aho kurya secret mbona abakobwa bagenda bari ariko mugenda muri iki mu mihanda. Ngo nibyo bigezweho. Ikizweho seriously. Nagenda ryo mu muhanda. Bigezweho. Kandi byurya ntabwo byavuye mu muyaga byavuye mu ifaranga. Mbona no muri eglise areba nkabona barimo barakanye. N'abahungu babasirimu nk'abangaba nabo niho bageze hose bagiye mu mihanda bakanja ngo ni bazita gutera washingo.
ubundi ndishuwa yuko muzikunda cyane hano nari kuba naziranguye nkazigurisha hano hava mbabwirije ariko ntwaye n'amafaranga nabungukiyemo because they are good consumers of that. So nukuvuga ya mafaranga ugiye yashira ku ruhande, Imana ntabwo ireba ngo wafashije umuntu amafaranga menshi, ireba umutima. Niba en fonction ya capacity yawe wabitse igiceri kimwe buri kwezi, reka mvuge buri kwezi, noneho ejo ukazahura n'umumama muri plan ukavuga uti nzajya ndeba abantu bafite abana ku muhanda cyangwa se muri quartier bashonje bagize gute, hanyuma nyuma y'amezi 3 mugurira umugati. Try that. urimo urabiba amafaranga. Uzi ko dufite amasezerano avuga ngo nitubigenza gutyo ngo n'indyanyi zacu Imana izazica. That's wazumvise ubwo nashubije ikibazo cyawe. That is part of my life and I like that. Kubona ufashije nk'umuntu utanazi nta nacyo muhuriyeho kindi, ukabona arize ararangije, ejo mugahura ati ubu nabonye akazi, nabonye umugore, nabonye umugabo, ndabubatse. Erega hari naho ugera wabura amafaranga ukabwira Imana, ariko Imana so wa muntu nafashije ntabwo ari njye wamuremye, niwe wamuremye. I have worked in your family. Icyo nakirangiye icyo kibazo. Pastor, it is a very important question. Icyambere wavuze amasaha buriya ega Pastor Izo yavuze ndashaka kubakorera umubare. Nizi imibare mbere yo kwiga economics. Hari umuganga uri aha, abaganga b'abakristo bari okay, hari umuganga mudukonseya kuryama amasaha angahe ku munsi? Reka dufate maximum. Oya, reka dufate 8 rwose. Dufite amasaha 8 nayo kuryama turayabiburya. Reka tuvuge 10. Ngenda nafata maximum. That is how much 10, 8, 18 minus 24. Ngira ngo ntabwo muzi ko umunsi ugira amasaha 28. That is 6 hours free every day. Nabona tabiri. That's just simple calculation. Pasa amwasa iliteo kwete. Isaha imwe kugenda n'amaguru nyivane kugira ngo saving isaha imwe ivuyemo. Nushaka kuvana mu isaha imwe yo gusavinga hano ugomba no kuyivana amaso. So ntacyo bihimbiye kuri ya 6 yanjye. Ntabwo washaka gusavinga ngo ari kuryama amasaha 8. Ugomba kuryama 7 nayo yemewe na muganga. So ufite amasaha 6 every day. Wakoze neza, waruhutse neza. Ese wundi reka ari amasaha 6 buri munsi mu yamaziki. Lunch, supper, buriya abantu babara gutyo nabanebwe. Your lunch is here. Nababwira nta ngewe I'm 56 nkoko nababwiye, I'm a professor. Not like you. But when it is important, I take my lunch in my office. Kuiwa nagiye muri restaurant, nagiye mu rugo doing what? Except if I don't have money to generate. Ubuse mwebwe murira no mu bihanda mwararwa kurira muri office. Lunch pasa. I'm answering your question kugira ngo tuva confusion yavuyemo. Your lunch is here. Umuntu uzashaka. You pack. Uzi umuntu uva mu rugo abana nk'aba ngaba avuye mu rugo agiye ku kazi yarahashe mu rugo
hanyuma agiye muri restaurant muri lunch. Urumva imibare yanyu ukuntu ipfuye. Ugomba kurara utetse mu gitondo gapakinga ukajyana muri office, abandi bajya muri lunch yawe, you eat your food, ukaba wana savinze amafaranga yo kuja muri restaurant. Nabwo bisaba ko abantu bari normal, not normal, tubita rational. Abantu bari rational nuko batekereza. Pastor wagize neza wambaye ikibazo, and I'm trying to show you ubona n'ikibazo cya kabiri wabaye gusa umuntu ufite revenue nkeya ya saving ate deja ni muda kwereka uburyo saving. I'm very sure yuko aho ukorera ujya muri lunch, either ujya muri lunch wawe mu rugo. Niba ugiye muri lunch wawe mu rugo wakoresheje transport, niba utagiye wawe mu rugo ujya muri restaurant, ntabwo ari we watetse muri restaurant ugura ibiryo. Why are you killing your money? Ngubu uvuye mu rugo ukaza wapakinze, wagera mu kazi ka saa sita uravuga ngo reka ndiyo abandi barambona ubundi buriye muri radio bazi ko buri wese abagiye kurya, habanga riri muri. So you just take your lunch, warangiza gufata lunch yawe ukikombereza akazi, ukaba wasavinze ya revenue yawe ngeya, ukaba urimo uyisavingaho make aho kuyakoresha nabi. So urumva rwose ko amasaha turayafite. Ubu benshi baricaye hanze, ntabwo mvuga muri bwa bajene, barimo barareba imipira. Manchester irakina nande harya na barahomba, barabizi, bazi na gahunda z'iki. So hanyuma mukaba bari ngo tse guhurira hariya barebe umupira, ubwo urahagera utange nk'udufaranga duke, hanyuma niba mu consuminga fanta ubwo ni faranga mutanze na brochette. Ende ikikwereka yuko dufite ikibazo, bazungu barimo bakina hariya, babakina buri muzungu iyo agize akaguru ke, he's generating dollars, and the user is paying money for that. Pastor, we have a time. Ntabwo ikibazo cya kabiri ndagisubiza. Ubona time mwayumiza, ariko already n'ufite revenue nke namaze kumwereka uko abo mukiri. Icya mbere agabanya spending zize. Ufasha amafaranga urya buri saa sita muri restaurant ukayabara, kandi mu rugo mufite ibiryo naho batetse. What I'm doing. Now, let me answer the second part of your question, the question of pastor. Umuntu ufite inka uke yakora project. I agree yuko yena ntiwahera kuri project nini, ariko ari project nto wahera nuko usanga umuntu ashaka gukira the same day, aho ntibikunda. Cyangwa se ukibenchmarkinga ku muntu nk'ubu ukavuga uti ndashaka kumera nka professor, mbabwiye maze imyaka irenga 30 nkora. So wowe utangiye gukora uyu munsi ushaka guhita umera nkanjye, ntabwo bikunda. So icyangombwa no kuvuga ngo ugira plan yawe wenyine uhereye ku bushobozi bwawe, kuvuga ngo mu myaka 10 numva nabageze no kuri ibi ngibi, noneho bahera kuri ya small income ukayimanaginga neza, ukatangira gukora twa saving twavuze. Hari na strategies zindi ndagiyembe, hari kwishyira hamwe n'ikintu gikomeye. Nigisha muri Erika nigeze nigisha abanyeshuri how to save money. Abishize hamwe bashobora gufata n'igiceri ari nk'abantu 100 buri munsi ukazana igiceri. Last time hari inama imwe y'urubyiruko yabaye muri stade Amahoro, bantumira yo kujya gutanga ikiganiro. Noneho za kugira amahirwe umwe muri abo bo muri Erika bamanaginga ayo mafaranga yabo yari ahari, nawe agomba gutanga ikiganiro.
noneho arahaguruka nahagurutse imbere yanjye aravuga ati ngiye nta kiganiro nirirwa ntanga ati professor nguyu ibyo yatwigishije ni ati ubu ngubu dufite miliyoni magana banki zirwa zibiruka inyuma igiceri nabwo bizaba igiceri ubuse mwabura igiceri buri munsi mushatse niba hari wabura igiceri buri munsi cyo gusevinga azajya ntimuke ariko saving ampe proof yuko savings so dufite miliyoni 300 ndabyibuka uwo munsi ngira ngo bose wari uhari ntabwo warahari ni inama bari bakoze rwose au niveau national ariko narinze n'amafaranga bafite banks zirwa zibarwanda mushobora kuza muga saving mukagira konti wacu ubu n'abana b'abanyeshuri ariko uzafashe nk'imyaka 5 ntabwo bize umwaka umwe so pasa iyo ni strategy ukuvuga ushobora no kureba n'abantu wizeye bafite the same level of revenue now nk'abantu 5-6 mukavuga mutari ko mureke dushyira amafaranga hamwe niyo muyajyanye muri treasury bills no mu mabanke yari menshi abungukira menshi n'ubu so it's about sitting ukatekereza strategy zose iya mbere niyo saving yawe ku giti cyawe iya kabiri nuko mwabikorera hamwe n'abandi ariko mufite project muvuga muti nitubona amafaranga yenda tuzakora ibi you need to work icyangombwa nuko mu mutwe hakora mufite brains mufite power mufite capacity Imana yabahaye mufite igihugu cyiza hari igihe n'icyara nk'abari babasha iyo tuza kuba natwe twaragize amahirwe tukagira igihugu nk'uyu munsi tugifite imbaraga tuba twari gukora n'indege zikaguruka so first nuko bigenda nta maji haba nta formule magique haba ugomba kuba ugize utekereza mukishyira hamwe mukakora ibimina sibyo abantu muri hamwe mukaba mufite ikimina mu mwaka umwaka 2 gushobora kuba mufite nka miliyoni zingana mwarangiza mukuba izi miliyoni bazikoresha niho mutangira kuvuga ati ninzishyira muri banki ndabona 8%, ninzijyana muri government securities ndabona 12%. Welcome mpite subiza no wavuze value of money. Buriya ziriya interest rate tuvuga ni real interest rate, tuba twamaze kuvanamo inflation, but hariho n'ibindi ushobora kugura ikibanza rwose kubera ko cyo ukigura muri normal time nubundi uko ibiciro bizamuka n'agaciro kazo birazamuka. Wagura inka, ukagura ihene, ukagura inkoko, ukagura whatever. Rwose mu gihugu gifite security nk'u Rwanda, mu gihugu gifite feature iri very clear, the way of investing your money birahari mu buryo buhagije. It's even advisable yuko uko mugenda mugira amafaranga menshi utayashyira mu kintu kimwe, amukashyira mu kibanza, andi ukashyira muri government security, andi ukashyira mu mabanke, andi ukashyira I don't know mu bucuruzi. One ni ya spirit, second ni ukumenya kwishyira hamwe. Ubwo BDF ufite yavuze ati dufite za project tuziha amabanke bakazirejectinga ngo nta garante n'iki. Ikindi you need to have information uriya ni ikintu gikomeye cyane. Nk'ibi ngibi ndimo mbabwira, iyo bitaza kuba ari mu izina rya Yesu nari kugera aha ngaha kuri konti yanjye miliyoni 10 zihari mfite proof of payment. Otherwise ntabwo naza kubabwira ibintu bibi information, kubera ko iyi information murayishingiraho mukire. So niyo mpamvu buriya n'umuntu uzajya uzakwegera akakubaza information no gukira umwana ariko uzi ko azayibyaza umusaruro, ntuzayimuhe for free. Rero mubwire iyo information urayikeneye. I think we can meet, nabigufashamo tukareba, ariko nyine you need to pay me. Niba ikeneye for business nawe
ngo rwose ngo ndabizi ngo nagufasha for free. For free ntibibaho keretse ari umwuka wera wakuyoboye, ariko umwuka wera yakuyoboye nawe it's not for free, nawe nyine iyo ni price yo kugira ngo ubane nawe. There is no free lunch in life. So information ni ikintu gikomeye, kumenya what is happening mu gihugu, opportunities zihari ni ikintu gikomeye. Kirabasaba rero bya bintu babwiye zo gusoma nabwiye bambwiye ngo barangije kwiga, ariko baha proof yuko ari abaturage nk'abandi. Nta muntu ushobora kuba yarangije kwiga udasoma wamenye opportunities zihari mu gihugu, amategeko, aho yareba. BDF niba mufite a project, banki ikakubwira ngo nta project yari nziza ariko nta collateral ufite, BDF iragufasha. N'uyu utazi aho BDF uzaza undebe zagufasha ngo uhuze n'abayobozi bayo n'umushinga wabo mbabwire, kubera ko nizo nshingano zabo. Natwe dufite inshingano zo kugira gute, zo gufasha abanyarwanda kumenya information, imibare y'ubukungu muri iki gihugu, growth, credit, inflation, niki. I'm part of them and our numbers are very clear. Buriya ikikubwira ko numbers z'igihugu ziri clear niriya stamp ya IMF. IMF ntabwo wa influence. IMF buriya ibifite amakuru kuri buri gihugu, navuga every day bari muri Washington. Iyo rero numbers zabo ziza zigahura n'izo mu mukora bakajya muri when they are here, system za statistics zacu bazijyamo bakazikorera audit. So our numbers are very clear. The growth mu Rwanda for the last 10 years the average around 8% every year. If the inflation rate is around on average 4%. If the growth new loan by banks, growth is around 18% every year. Abantu bafata imyenda mu banki barahari benshi cyane za miliyari na miliyari, but ntabwo bivuga ko hatari abakene. That different things. Ubwo kugira ngo bibasobanurire muzajye musobanurira n'abandi kuba ibyo bimeze gutyo, ntabwo bivuga ko abantu nta gihugu kwisi na kimwe kidafite abakene. Na US na UK na Europe abakene barahari, ariko mu bihugu byacu nyine niho hari abakene benshi. Ubukene buhurira he na niyo growth tuvuga. Distribution ya revenue ntabwo iba nyuma yuko revenue yabaye produced, iba during the process of production. No kuvuga uko we-involving abantu benshi mu kazi bakaba bafite akazi, kubera ko umusaruro nyine wavuye mu bantu bose bakoze. Abantu bake bashobora gukora bakagira umusaruro uri hejuru, abantu benshi bashobora gukora bakagira the same umusaruro. So no kuvuga ubukene bugabanuka ari uko abantu benshi bagenda bajya muri business bagira akazi, noneho bakaba wa musaruro tubara umwakuranyuko bavuye mu maboko y'imbaraga z'abantu benshi. Uwo musaruro ni uba distributed ni nawo ugabanya ubukene. Urabyumva? So u Rwanda n'ubundi muri Afrika turi mu bihugu byagabanije ubukene. Nko mu myaka 20 turi igihugu cya mbere cyagabanije ubukene mu baturage kubera za programme zitandukanye za government. Ariko ntibikugabanya ubukene ntabwo bivuga kumumara. This is the process. Niyo mpamvu nimba kangurira gukora za saving, investment, iyo mugiye muri za business zanyu, at the end of the day burya hari abandi mutuma bagira access ku mafaranga yayo. Niba mushaka kubaka inzu murakoresha abafundi, muragura sima, muragura amazi, muragira gute ubwo hari amafaranga agera no ku bana. Second, za investment zanyu na business zanyu ntabwo zigomba kuba ziri concentrated hano muri Kigali. Mugomba no gutekereza mu giturage, mu cyaro, aho muzi ese ni izihe business mwahakora. Uko muhakoza za business niko abantu bari around ugenda bakoresha muri za project, niko bagenda bava mu bukene. I think that the orientation of the government niba hari ibintu twakwishimira ni abanyarwanda, umubare w'abanyarwanda bamaze kuva mu bukene muri iyi myaka 10 ni benshi cyane ugereranije n'ibindi bihugu. Batubwo haracyarimo n'abandi baburimo.
that's a process. Niyo mpamvu nyine government yorishyiraho za program zo zituma abantu benshi bajya muri process of production, aho urushaho kuzajya wambara imyenda iriho izahabu, ariko n'ujya kuba taxinga bayatange menshi. So niba winvestinga menshi kugira ngo abakiriya bakubone neza ariko bakaguha make, so why are you killing yourself? Ugomba kuba investment yawe minus ibyo uvanamo ukareba ko it's very clear. Niba imyenda ari igikoresho cy'akazi, my friend, you need to be very smart. Ariko icya kabiri iyo WhatsApp yawe nanone igende here, niyo mpamvu navuze information is very important. Koresha WhatsApp for business. WhatsApp itakwinjiriza amafaranga, don't waste your money. Icya gatatu, example nabahaye examples z'abanyeshuri bo muri yerekana ko dufite na examples abanyeshuri benshi bafite miliyoni 300, 400, 500 mu mabanki, kandi baragiye basavinga udufaranga dukeya. And uravuga uti mwewe mukeneye kuba smart, izo nizo nashatse kugusubiza. Ntabwo waba smart ngo muri abajene se kuvuga ngo bakeneye no kuzarambagiza. Ubwo mwabakobwa murabyumva, ntiyagira umuhungu uzaba akangisha imyenda yambaye, ashobora kuba ari iyo myenda gusa uyivanyemo hizi just ntabwo mukeneye abantu nk'abo ngabo. Umuntu naza kukurambagiza abanza urebe ese arasobanutse mu mutwe, ese akora business afite amafaranga, niyo batanafite umuzi ariko afite n'injyana byibuze mu mutwe yo kuzayabona. Otherwise naza niyambara ibyo azambara yose, just forget him, you wasting your time. Kirekire ngira ngo nibyo Claude yavuze. I can really encourage you gukorana n'amabanki akabaha loan, ariko buriya also kubera ko banki ntabwo zibazi, ntabwo wapfa kugenda udafitemo depot, nta garanti ufite uvuge ngo banki iraguha amafaranga yayo. Ubwo niho harimo za BDF nazo niba qualifying, hari strategies nyinshi uko nagiye bivuga, ushobora guheraho tuntu dukeya ukabona iyo support ya mabanki. But another strategy yo gukora n'amabanki ni long run, no gukora saving. Nubwo wabasaba loan ariko deje ufite konti urimo babona ko buri kwezi hari amafaranga ushyiramo, nunze kubwira barokore muzarebe iyo ufite ikibazo uravuga uti kugira ngo mbone solution I have to pray. I agree. Muna wajya gusenga ukavuga uti Imana ya Danieli habara, mbese ukanigerageza ukatekereza nk'Imana yavanye Danieli mu rwobo rw'intare, kamene icyo kibazo tutagikomeye tutabyirengagiye, ukumva iyo Mana niyo yakuvana mu kibazo ufite. Ariko buriya ubwo ndimo ndagusubiza ku mabanki, buriya Danieli ntabwo yasanze Imana mu rwobo rw'intare. Imana yaje kuba mu rwobo rw'intare doing what? So Danieli buriya mbere ataraja mu rwobo rw'intare yabanaga n'Imana. Imana was his friend. None hageze mu bihe bikomeye nyine his friend aramufasha. This is applied muri business also. You need to create good relationship n'amabanki mbere yuko ukenera kuborrowinga from bank. Buriya saving ifite niyo aspect iri very important. Iyo mufite nk'ikimina none mukaba mufite konti muri one bank, uko buri kwezi wabona hari amafaranga ajyamo, baravuga this is a good client. Uwo client nagira igihe akenera loan, muzukuri bazamufata neza, bazamwizera kurusha umuntu waza batazi niyo yaturutse. Ubwo ni ba Danieli mu uzarebe ifite ikibazo ukajya gutangira guhamagara ngo Imana ya Danieli, this God of Daniel will never come. Sibyo? Ntabwo urahamagara Imana ya Danieli ngo uyibure. By the way, ntabwo wigeze uhamagara Imana ya Danieli ngo izi. Imana ya Danieli ntabwo Imana ya Danieli can't come
are you Daniel we what nuko bimera donc ibintu byose ni relationship ni Imana buri yikunda relationship cyane niba hari abantu no Imana nibuze ko atari umuntu niba hari umuntu reka mureshe ukunda relationship ni Imana when you have created a relationship with him wayimara ibintu zose now just you need the God of Daniel you start crying he will never come ubona mabanke use your savings as a strategy to create a relationship na mabanke kandi mwebwe mu kirabajene muri iki gihugu mufite opportunities nyinshi cyane amanyarwanda agenda atakaza agaciro compared ku madolari nuko bivuze iyo twigereranije no mu karere ntaho duhuriye n'ubundi nka IMF wavuze mu bintu bimwe ibura uko aho proof baravuga batari ko amanyarwanda muraya protege cyane kabiri rero ntabwo tuya protege ni market driven but we know ni market driven ariko supporting ama banks kugira ngo abone amadolari but what are we doing ngira ngo nibyo abayobozi b'igihugu bakunze kutubwira kandi binajyanye n'ibitirimo tuvuga buriya amafaranga atakaza agaciro bigenze gute uko ibyo twohereza hanze bigenda biba bike ugereranije n'ibyo tuvana hanze ubwo amadolari arakenerwa cyane ku buryo agira agaciro kari hejuru n'amanyarwanda akazabanuka the only one way of solving this problem is made in Rwanda nukuvuga n'uburyo twongera domestic production ishobora no kugera aho tureka kuvana ibintu bimwe hanze tugakonsumira ibyo dufite mu gihugu ngira ngo ejo mwumvishe speech ya His Excellency bafungura umwiherero rwose iyo bireba muri byinshi yavuze it's about that nukuvuga hari ibintu dushobora gukora tugasevinga miliyoni z'amadolari twakoresha gaturya kuvana ibintu hirya no hino ayo madolari tugomba kuva muri reserve zacu agumamo noneho ga-protecting amafaranga yacu ntakomeze gutakaza agaciro iriya niyo policy ibindi bihugu bizateye imbere Singapore n'abandi biko babigenjeje bafocusinga muri domestic production ku buryo not only mugabanye izo mutubiza hanze ariko mukagera naho noneho hari n'ibyo mwohereza hanze ibyo mwohereje hanze bibinjiriza amadolari ibyo mwari musanzwe muvana hanze mutavanye uyu munsi bigabanye amadolari yanyu mwasohoraga iyo ibyo bintu bibiri bikoze byaze bikuza ifaranga ryanyu rirakomeye and I think uko mbibona ndatekereza ko mu myaka 2-3 hazaba hariho real result muri iyo direction already nka made in Rwanda uyu munsi export ziva muri made in Rwanda nubwo ari ibintu bike I can give you examples buri kwezi mbere yuko biba published bigomba kubanza kunyura kuri office y'wanyu ureze nka za matera ubu ngubu dusigiye twe exporting muri region zikorebe hano hari ibintu byitwa amasake aya imifuka bashyiramo amasukari bashyiramo iki ukareba ibikoresho by'ubwubatsi ibyo byose uyu munsi ngira ngo last month kugeza kuri last month biri around 10% ya total export y'ibyo twohereza mu hanze coffee tea minerals ariko iyo component yo nyiri ifite hafi hagati y'ikenda n'10%. Iyo ni trend tubona muri imyaka 2-3 mbere ntago byari bihari. Second hari ibintu twari dusanzwe dutumiza mu mahanga ubona nazo bigenda bigira gute bisa nkaho bigabanuka. And I think ibyo nizo bintu byadufashije muzo kuri iyo tugeranije n'ibindi bihugu nizo zatufashe ku managinga the flour and the exchange rate. Kandi I'm very sure iyo umuyobozi mukuru yatanze guidance n'undi byari bihasanzwe ariko buri bigiye kubamo n'imbaraga already twari tugeze kuri 10. I hope ko tushobora kugera no kuri 30% in next 1-2 years. Ubwo twebwe nka Central Bank abashinzwe kurebera abanyarwanda stability y'ifaranga bizaba biduhesheje more power yo kugira ngo ifaranga ryacu
rikomeze rigira agaciro. You are right. Nubwo twabimanagiza ariko ikinyuranyo cy'ibyo twohereza hanze n'ibyo tuvanayo kiba cyari kinini. Ibyo twohereza hanze ubu bikavaringa hafi 50% y'ibyo tuvana hanze. No kuvuga indi 50% facture y'ibyo bintu aba mu zindi sources twagombaga kuba dusavinga amafaranga protected but 50% nkubwiye tuyigezeho from ngira ngo hashize nk'imyaka 4 twari nko kuri 20%, but today tugeze kuri 50%. So it's a journey, but I think hariho improvement igaragara. Icyanyuma ni IBM ishira no ku mitima y'abantu kubera ko kwiba imisoro n'icyaha. I think that's another aspect y'abakristo bakora business. Ubushize muri Afrika haguruka hashize nka 2 years barantumiye kujya gutanga ikiganiro cya umukristo na business, ndabasobanurira babwira ko umukristo erega ubukristo ntabwo bujyana n'umwuga ukora. Nukuvuga ibyo ukora byose ugomba ntabwo bigomba guhungabanya ubukristo bwawe. You need to be ubukristo udahungabanywa no gukora umucuruzi, uvuga uti nibuze kameme imisoro y'IBM bayishyize ku ruhande cyangwa ipfuye navanamo miliyoni 2 cyangwa 3 Yesu yivanamo, ariko Imana irakubona. Rwanda Revenue ntikubona, Imana irakubona. So mwari mubizi ibyo waya ntabyo bazi. Impamvu batabizi nuko n'ubundi byo bakora bavuga ngo nta muntu tubona, Imana ibonera mu bantu, nubwo abantu badahari Imana nyine irabona. So IBM buriya turimo turashaka ahubwo uko tuyiha imbaraga ku buryo nta faranga na rimwe ricika, kubera ko ayo mafaranga niyo yubaka imihanda, niyo yubaka amashuri, niyo yahemba abanyarwanda. So nta muntu rero ufite uburenganzira bwo kwiba umusoro. Iyo wibize cya mbere n'icyaha, second icyo cyaha kukihana ntabwo wajya mu rusengero ngo mumbabarire ngo nibyo imisoro, ugomba no kuyigarura. That's the Bible, not me. Ntabwo wari waranibye ngo nurangiza ubwira ngo ariko mbabarire ngo burya ngo nige wakwibye unzanira ibintu cyangwa nkaho ubwira ati ndakubabariye ndabona nta bushobozi ufite. Umusoro iyo wibye uri muhemukira igihugu, ariko nk'umukristo none n'uburyo ufite ikibazo buriya. Let me finish by this. Muraje mutinya icyaha. Gukora icyaha biroroshye, ariko kwihana biragoye cyane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nagishimishijwe kuba muri iki kiganiro cya Prof. Mu by'ukuri navuga ko dufite amahirwe cyangwa se mufite amahirwe menshi cyane, kuko ubu n'ubwenge. Nari nashatse kubaza ikibazo kare ariko nabyihoreye, kuko navuze nti abatumirwa bangombwa bari bo babaza. Ari ikibazo cyanjye kwari ukuvuga ngo ese Prof, ubumenyi naryitihishurirwa warimenye ryari, waribonye ryari? Kuko mu by'ukuri nihishurirwa. Mwibaza igihugu nka Misiri cyari aho ngaho, bari bagiye kugusha ishyano, ariko ubwenge buturuka ku Mana bwa saving. Amen. Ibumanurira muri Yosefu, asavinga igihugu, asavinga amahanga. Rero nagira ngo mbasabe ko mwazajya muha agaciro ibi biganiro. Nkuko yabivuze, ahandi ni ukubiba byishyura amafaranga menshi cyane. Ntabwo ari ibikino, ni ukuri. Ni insights ziri deep cyane. Ko nukuvuga ngo aguha ubwenge bwatuma uhindura ibyo ufite utagiye gushakishiriza ahandi. Ayo magambo rero ndumva ntayatindaho cyane, ariko nagira ngo nanjye ngire utuntu dutatu nakongeraho. Icya mbere, murumva ibintu bya saving, murumva ibintu byo gufata imyenda muri bank, bisaba hard work. Ugomba gukora cyane, ndababwiza ukuri. Amafaranga ya bank wayabonye, hari noneho n'abantu bayafata nako baba yakeneye, ugafata umushinga, ugashaka ngo umuntu uzi kwiga umushinga akakubarira imibare, akagukorera projections gusa. Mu by'ukuri hahandi ha revenues aho zizaturuka
mukahinflating ugashyiraho byinshi. Ahangaha nitugera dutya tuzinjiza ayangaha, nitugera dutya bazabigura, nitugera gutya tuzabigurisha aya mafaranga. Ibiciro per unit na revenue mukabishyiraho. Mwarangiza mwagera kuri cost, ahangaha tuzajya tudepansa makeya, ukagaragaza inyungu, ukagaragaza kuzishyura bank. Amafaranga ya bank wayafashe ni ikindi kibazo. Nagira ngo mbabwire ko yenda muravuga ngo ntibyoroshye kuyabona nizo za BDF. N'impamvu na umushinga utanagera muri BDF, bank ntabwo iba yabaye satisfied. Ariko noneho hari n'abashobora gukonvenka bank, yarangiza kubyakira ikabona assumptions, ukaba wateguye umuntu se cyangwa nawe uzi kubisobanura neza, uziguwe, warangiza se cyangwa hari uwagufashije, bayaguha amafaranga akakubera ikigeragezo gikomeye, ntagukize ahubwo akagushyira mu kibazo. Nagiye mpura hanze n'abantu bamwe mu Bwongereza aho nabaye, bahunze igihugu kubera imyenda ya bank. Bakristo bene data, nujya gufata umwenda wa bank ube witegura icyambere, ube uri sure ko assumptions wakoresheje kugera ku mibare uri sure byibuze ari ibintu wiboneye, hanyuma nyuma yaho ukore cyane, nta gusinzirana amafaranga ya bank. No kuvuga ngo icyo biba bisobanuye, ugomba kwinjiza amafaranga menshi ukungukira bank mbere yuko nawe wunguka. Rero kugira ngo bikugereho nawe wunguke, wamaze kungukira undi, nicyo kiguzi na amafaranga ye nawe arayacuruza. Aka kabiri nifuje kubabwira yenda gafitanye isano n'icyo kintu, buriya mu usibye n'ibyo kwitondera amafaranga ya bank, ibintu byose bisaba diligence, gukora cyane. Prof yabisubiyeho, numvaga namukomera mu mashyi, ariko ndavuga nti this is not my day, reka ababyumva bari bo babiri. Ayo burya amasaha ukora, hari ugukora ari amasaha, hari no gukora ikintu kinoze neza. Ikintu icyo aricyo cyose cyukora, waba ari muri muzika, yaba ari film, yaba ari akazi akakari ko kose, yewe n'abakora mu biro, find benchmarks, benchmarking ku bantu bakora neza cyane. Investing mu mwanya wawe, ukora ibintu ubinoze neza. Ntushobora kuzamuka udafite excellence mu byo ukora. Birumvikana, ugomba kubinoza rwose. Hari aho ugera ugasanga umuntu arashanga ugura ikintu cye arakigurisha 5,000, ariko mu by'ukuri ntabwo akubwiye ngo wakigereka ngahe, wamubwira 1,000 bikamubabaza yenda ukitambukira. Ariko iyo wagikoranye excellence, havamo ikintu kiza cyo umukoresha, cy'umuguzi ashobora kuguha amafaranga yacyo. Nk'umukoro nyuma y'izi insights ziri deep nziza cyane kandi z'abanyamwuka zo Prof aduhaye, ese umuntu ntiyavuga ati kuva uyu munsi niyi ntego wakwiha ukwezi, wakwiha buri mezi 3 cyangwa buri mezi 6 cyangwa buri mwaka, urebe how you are doing icyambere mu buryo umanaging time yawe. Ya masaha yo kuryama, ya masaha y'ibiganiro bidafite agaciro, utangire kwigenzura. Nuko nguko you have to be intentional. Ntushobora kujya imbere utarageze ahantu kuri point imwe uvuge utoya ibyo nabagamo reka mbihagarike. Sibyo? Urugero niyo time management, no gusavinga. Gusavinga bishobora kuba challenge, ariko give it a try. Ugerageze mu byo ufite. Ushobora kuba utanatangira no gukorera amafaranga, birashoboka ko harimo abajene ahangaha ari ayo baguha, nkuko Prof yatubwiye ayaha abana be, saving, urebe icyo bimara. Ni ikintu cyiza cyane. Noneho uzajye wikorera evaluation, urebe progress y'ukora. Ikindi ni key relationships. Buriya tugira inshuti, tugira amagroupe tubamo, ariko atagira icyo twungura. Nibaza ko relationships ushobora gukorera ahangaha se cyangwa umwanya washora mu kuza ahangaha ni ikintu cy'agaciro cyane. Usuzume relationships zawe, abantu ugendana nabo. Simvuze ngo wangane nk'abakristo nyine, ugomba tuba muri community, ariko umwanya ubishyiramo, umwanya wawe uwushyira ahantu hagufitiye inyungu. Burya hagufitiye inyungu ntabwo ari ahakwinjiriza gusa,
hari naho uba uri bugira icyo umarira umuntu, naho ngaho hafite inyungu. Kwirinda relationships zitesha igihe. Nkaba nagira ngo nsoreze aho, ubundi nkora business. Yenda batanzi nitwa Runazi Robert, yavuze amazina yanjye, hari amasura amashanga nanjye mbonye, nazanye n'umudamu wanjye nawe akora business. Yari umunyeshuri wa prof muri economics. Business nkora numvishije ahangaha hari n'indi opportunity. Kandi gusa nagize ikibazo, prof avuga ngo azaza muha amakuru, ahubwo je numvaga nakusanya amakuru nkajya nyabaha mukanyishyura. Nibyo nukuri natapinga muri WhatsApp ye nkavuga nti mwene data Jean Paul, abantu bose bakeneye amakuru babwire ngo bashobora kubona amakuru, uburyo ushobora kujyana kuganira na BDF ariko ku giciro gitoya, naya mafaranga. Icyambere naguca amafaranga 15,000 byo kureba umushinga wawe bitewe n'agaciro kawo, ngashyiraho tarifu. Ku mushinga urengeje 5 miliyoni ngashyiraho tarifu. Ni review gusa, ntabwo ari ukugukorera kureba ko ushobora kugira. Nibyo narangiza nkakugira inama, nkakwereka, ngafata checklist y'ibyo BDF isaba. Dore iki ngiki uragifite, iki ngiki ntabwo gifite, iki gendo gishaka, iki gendo gishaka, iki gendo gishaka. Rero nkakubwira, narangiza nkakubwira rero mbere yo kujyana muri BDF uzabanza ujyane muri bank kandi ukanyishyura. Nkora business bene izo rero, ntanga service, nshoramo time yanjye n'ubwenge ikagenerating amafaranga, ntabwo nshoramo amafaranga. Ariko na time yanjye n'ubwenge n'amafaranga. Ariko je ntabwo nkora nka trading, ngurisha service kandi ikanyungukira. Umudamu wanjye wari muri trading nawe yarariho areba ibi bintu avuga ati biriya bintu. Ariko ngira ngo umwanya ntuhari, ahari abantu bazabona ikindi gihe tukaganira nawe akabaha insights. We ibyo akora ara marketing, no kuvuga ngo ubu nkoze ikosa nkamuha mikoro ahangaha, yaba yifuza ko ahangaha byibuze cya kabiri kihava bamusinyiye ko muri bumuha amafaranga. Nibyo ntabwo ari ugukabya, ndakijijwe nanjye, ntabwo mbabeshye. Iyo niyo business yo bakora. Ni ukuvuga ngo niba ufite product nziza uyemera koko ari nziza, ntugatinye kwegera umuntu ukamubwira uti iki kintu ni cyiza. Murumva marketing uko ikorwa. Baravuga niba ufite product wowe uyemera ko ari nziza, iyi telefone ni nziza, ni iPhone ariyo ngurisha, sinkwiriye kugira isoni zo kukwegera mbona ufite amafaranga akubwira ni iyi telefone ni nziza pe. No kuvuga ngo iyo ni marketing, ibyo nibyo akora. Sinshaka nabamfashe risk yabafatira umwanya, byaba birebire, ariko Imana ibaho umugisha. Nagira ngo mukomeze urugendo, mushake kumenya cyane. Nimubishora mu mwanya wanyu muzamenya byinshi kandi bizabagirira akamaro. Ikindi mugerageze mukiri bato. Nukuri nta mpamvu nimwicare mu ngo muvuge muti prof yavuze ngo afite 56, ubwo nanjye ninjya kwigeza nzaba narakize. Nukuri utagize effort ubu ngubu wayigeza, ntumenya ko imyaka irihuta cyane. Billy Graham kwigendera kiriho kuri anniversary y'imyaka 65, baramubaje ngo ni iki kintu cyagutangaje mu buzima. Aravuga ngo it's the brevity of life, ngo kuntu ubuzima ari bugufi cyane. Nagira ngo mbabwire ufite 28, 25, 31, 35, imyaka irihuta cyane. The time to start is now. Imana iba umugisha. Uyu mubyeyi yatubereye umugisha muri iki gihe tumaze dutangiye, kuko apari ya y'inshuro ebyiri yaje kutuganiriza kandi ibintu by'umumaro, ariko yanagize uruhare mu kudutumirira abandi bantu bagiye batubera b'umumaro. Ariko noneho cyane anakorana na team itegura, twarakoranye kenshi mu gukora za plans, mu kutwereka uko ibintu dushobora kubishyira ku murongo, ku buryo ngewe nta nubwo ngira isoni zo kuvuga ko ari mentor wacu muri ibi ngibi. Ariko none iyo bigeze no ku rwego ashobora no kuba ati nzanatendinga, nze ndebe ibyo mwiga nuko bimeze, twumva bidutera imbaraga. Hanyuma icya kabiri wenda reka muhereho, ari mu bantu bake nzi basoma ibitabo byinshi,
kuko mu nshuro zose yatuganirije ashobora gukotinga abahoteli nka 20 bose bumvise bwa mbere. Muri ikintu twereka ko umuntu agusize nuko avuga ibintu bishya kuri wowe. Yumva umuntu avuga ibintu nawe usanzwe uzi, uwo muba muri kimwe, uwo ntakagukanga. Ariko umuntu wumva avuga ibintu bishya, avuga n'abantu bashya, uwushatse wamwegera. Thank you.